rw'Ikinyarwanda rwatse ubuhe bumenyi. Ururimi rw'Ikinyarwanda rwatse ubumenyi butandukanye. Dore rwatse byinshi udatuma byibagirana. Ibuka ko ari ubukungu n'umutungo kamere by'igihugu cyacu. Ibuka ko ari ingobyi y'ubumwe n'umuco wacu. Indimi shami zidufasha kwihutisha iterambere. Ururimi rw'Ikinyarwanda ni umurage rusange ntagereranywa. Ni ishingiro ry'agaciro k'Abanyarwanda. Amategeko agira umwanya w'imena mu ruhando rw'izindi ndimi zikoreshwa mu Rwanda. Itegeko nshinga rigena ko ari rwo rurimi rw'igihugu, rukaba n'ururimi rw'ubutegetsi mu rwatubyaye. Bityo, bityo, bityo. Indirimbo yubahiriza igihugu ihamya ko ari ipfundo ry'Abanyarwanda. Umuco wacu uraturanga, ururimi rwacu ruraduhuza. Ni bande bafite uruhare mu gutuma ururimi rw'Ikinyarwanda rukoreshwa neza? Abayobozi muri rusange, mutwemerere kuvangavanga indimi bicike. Ururimi rukoreshwa rugomba gukoreshwa kandi mu gihe cyarwo, kuko kenshi na kenshi benshi mu bagenewe ibiganiro badasobanukirwa neza, bagasobanya kugira ngo basengere umugozi umwe. Bityo bigatuma batagera ku ntego zabo babahaye ikiganiro yifuzaga ko bagera. Abayobozi b'amadini, abanyamakuru, tubaye intangarugero tugakoresha ururimi rw'Ikinyarwanda neza, tugakoresha amabwiriza y'imyandikire y'Ikinyarwanda. Twaba urugero rwiza, bigatuma dutoza abatuyoboka gukoresha ururimi rw'Ikinyarwanda neza. Ukoze hasi unyibutsa gutora. Reka nkwibarize wowe mubyeyi. Nibyo koko nigishijwe kukubaha, ariko se ngira impumu nkahungetwa, nkahungabana umubiri wose. Iyo utanoze Ikinyarwanda kinoze, ukantuma kwa mujomba aho kuntuma kwa marume, ukantuma kwa shangazi aho kuntuma kwa masenge. Bityo, bityo, bityo. Nzaba inzirakarengane yo kutamenya gukoresha Ikinyarwanda kinoze. Nta sano nzaba mfitanye n'urwambyaye, nzaba ngifitanye n'amahanga, nzaba ndi uwo ntari we, kandi nakagombye kuba uwo ndi. Ubumwe bwacu ntibuzandanga, ururimi rwacu ntiruzaduhuza. Ubwo nzaba ndinde? Subiza wowe mubyeyi, ni wowe.